turi ibinyabuzima byigenga cyane kubera ko dutuye ku isi aho twidegembye uko tubishaka, dukora ibyo dushaka. Turigenga kubera ko ntabwo tuba mu bindi binyabuzima ngo dutungwe n'imibiri y'ibyo binyabuzima. Tekereza inyamaswa nk'ibirondwe, inda zo mu myenda no mu misatsi, imbaragasa cyangwa se inzoka zo mu nda. Ibi ni ibinyabuzima biba mu mibiri cyangwa se ku mibiri y'ibindi binyabuzima, byitwa parasite. Nk'inda zo mu myenda cyangwa se mu misatsi ntabwo zishobora kubaho zitari mu myambaro y'abantu cyangwa mu misatsi yabo. Zitungwa na buriya bushyuhe ziberamo ndetse n'amaraso makeya zinyunyuza ku muntu cyangwa se ku kindi kinyabuzima zicumbitseho. Itari mu misatsi yawe cyangwa se mu myambaro yawe ntabwo ishobora kurenza iminsi 3 itarapfa. Ibi nibyo biyigira parasite. Twebwe abantu dutuye ku isi, ariko inzoka zo mu nda zo zituye muri twebwe. Zitungwa n'ibiri mu mibiri yacu. Babara udukoko miliyari 100 tuba mu mubiri w'umuntu umwe. Kuri two, umuntu ni isi dutuyemo. Wigeze wibaza aho inzoka zo mu nda yawe zijya iyo umaze gupfa? Isi yazo ibirimbutse. Twebwe ibidutunga biva mu bimera ndetse no ku nyamaswa. Ibitunga ibinyabuzima byo mu mubiri wacu byo biva mu mubiri wacu ndetse no mu byo twariye. Hari ibyo bajya bavuga by'ikirondwe cyumiye ku ruhu rw'inka kandi inka yarariwe kera. Iki kirondwe kimenye ko inka yariwe cyava kuri urwo ruhu kikajya gushaka indi nka cyangwa se undi muntu cyangwa indi nyamaswa kijyaho. Ibi nibyo tugiye kuvugaho uyu munsi. Tugiye kuvuga kuri tumwe mu dusimba cyangwa se ibindi binyabuzima bibaho ari uko biri mu mubiri cyangwa se ku mubiri w'ibindi binyabuzima. By'umwihariko turavuga ku buryo tumwe mu dusimba tuba mu zindi nyamaswa dukoresha kugira ngo twororoke. Ni gute inzoka ibyarira mu mara yanjye ikarerera abana bayo bagakura nabo bakazahabyarira? Nitwa Ismael Mwanafunzi. Mugiye kubona uburyo tumwe mu tunyabuzima tuba mu bindi binyabuzima dukoresha amayeri, rimwe na rimwe tukemera guhara amagara yatwo kugira ngo twinjire mu mubiri w'ikinyabuzima dushaka kujya guturamo. Hari udukoko cyangwa se udusimba tujya mu mubiri w'inyamaswa runaka tukazitegeka gukora ibintu runaka bifasha ku gakoko kayirimo kugera aho gashaka kujya. Ni nk'uko agakoko kaba mu mazi kakwinjira mu mubiri wawe kagahindura imikorere y'umubiri wawe yose, kakagusunikira kujya kwiroha mu mazi kugira ngo kabone uko kagera muri ayo mazi. Utu tunyabuzima cyangwa se udukoko dufite ubushobozi bwo kugenzura imibereho y'inyamaswa ducumbikamo twitwa parasite manipulateur. Tumwe muri utu dukoko cyangwa se udusimba tuba ari na duto cyane ku buryo tutaboneshwa ijisho, dushobora kujya mu mubiri w'inyamaswa tukagenda tukayinjira mu bwonko, tukayitegeka kwishyira indi nyamaswa kugira ngo iyirye, kugira ngo utwo dusimba dushobore kugera mu nda y'iyo nyamaswa dushaka kwinjiramo. Niba ubusanzwe tuba mu nda y'intare, tukajya mu bwonko bw'umuntu tukamusunikira kujya kwishyira intare ngo imurye kugira ngo dushobore kujya mu nda y'intare. Niba gashaka kwinjira mu nda y'injangwe kandi kakaba ntaho kahurira n'injangwe, kajya mu mbeba kagategeka imbeba kwishyira injangwe, injangwe ikarya iyo mbeba, ubwo kakaba kageze mu nda y'injangwe aho gashaka kororokera. Reka tuvuge kuri utu dukoko cyangwa se utu dusimba. Hari umwanditsi witwa Nathalie Franceschi, ibi ngibi yabyanditseho igitabo cyose akita Étude des variations dans la manipulation comportementale parasitaire. Tubahaye ikaze. Mbere yo gusoza, tubafitiye ubutumwa bwa Minisiteri y'Ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC. Ikaze. Urebye mu nda z'ibinyabuzima byinshi birimo n'abantu, ushobora gutangazwa n'umubare w'ibindi binyabuzima birimo byituriye aho ngaho. Mu nda y'intama zikunda kurisha hafi y'ibishanga, by'umwihariko mu mwijima y'izo ntama, hakunze kubamo utunyorogoto twitwa douve du foie. Ni akanyorogoto kaba kameze nk'akayoka gato cyane, nubwo gakunze kuba mu nda z'intama, ariko kibasira n'izindi nyamaswa zose zuza. Mu bya siyanse aka kanyorogoto bakita fasciola hepatica. Wakwandika ibitabo bitabarika ku buzima n'imibereho y'aka kanyorogoto, uburyo kabaho, uburyo kororoka
n'uburyo gakoresha amayeri atuma ibinyabuzima kinjiyemo byose bikora ibyo gashaka kugira ngo kabeho, bihita bitangira kukaberaho. Reka tuvuge ku rugendo rw'aka kanyorogoto mu binyabuzima. Twebwe abantu kugira ngo twororoke bidusaba inzira ndende zirimo kureshya uwo tuzabyarana binyuze muri za restaurant, mu mibavu, muri za buji, mu ngendo mu mijyi itandukanye, mu mahoteli no mu gukora ubukwe ndetse n'ibindi byinshi. Uyu munyorogoto dore uko ubigenza. Iyo uri mu nda y'intama, by'umwihariko mu mwijima, utungwa n'amaraso y'iyo ntama. Aha niho hantu honyine uba ushobora kubona ibiwutunga. Uteramo amagi. Gusa aya magi ntabwo aba ashobora kuzavamo abana igihe akiri aha ngaha mu nda y'intama. Aba agomba kubanza gusohoka hanze. Dore inzira uyu munyorogoto rero uba ugomba kunyuramo kugira ngo usohore aya magi yawo mu nda y'intama, kugira ngo ajye hanze yiturage avemo abana bawo. Uyu munyorogoto ukora ku buryo aya magi yawo asohokera mu mahurunguru y'intama. Iyo akimara gusohoka ageze hanze, ako kanya ahita yituraga akavamo utundi tunyorogoto twinshi cyane. Gusa ntabwo tuba dushobora kubaho igihe turi hano hanze tutari mu nda y'intama cyangwa se indi nyamaswa yuza. Tuba tugomba gushaka uko twakwinjira mu nda y'intama. Gute rero? Intama irya ibyatsi, ntabwo irya iminyorogoto. Utu twana tw'iminyorogoto rero nitwo tuba dufite akazi gakomeye ko gushaka uburyo twagera mu nda y'iyi ntama. Kugira ngo tuhagere dushaka ikinyamunjongorerwa tukakinjiramo. Iyo tubashije kwinjira muri iki kinyamunjongorerwa, twese turabizi intama ntabwo irya ibinyamunjongorerwa. Gusa urugendo rwatwo ruba rugikomeje. Iyo tubashije kwinjira mu kinyamunjongorerwa, dukora ku buryo dusohokera mu rurenda ikinyamunjongorerwa kigenda gisigaho kinyuze hose. Gusa ahangaha ntabwo dusohoka mu rurenda rw'ikinyamunjongorerwa mu gihe kibonetse cyose. Dusohoka mu gihe cy'imvura gusa, igihe hakonje. Ahangaha nabwo iyi minyorogoto iba itaragera no muri 1/2 cy'urugendo rwerekeza mu mwijima w'intama aho iba igomba gutura. Utu tunyorogoto tuguma muri rwa rurenda rw'ikinyamunjongorerwa aho cyarusize, tudategereje intama ngo izaturye, kubera ko intama ntabwo irya ururenda rw'ikinyamunjongorerwa. Tuba dutegereje urutozi, kubera ko intozi arizo zikunda kurya uru rurenda rw'ibinyamunjongorerwa. Iyo haje urutozi rukarya rwa rurenda, igihe rurimo kurya urwo rurenda, twa tunyorogoto duto turi muri urwo rurenda twihutira gupfumura utwenge duto cyane ku maguru ya rwa rutozi tukarwinjiramo. Buri kanyorogoto kose kinjiye kakagera mu mubiri wa rwa rutozi gahita kohereza amatembabuzi afatira cyane nka kore, aza komora igikomere twateje mu maguru ya rwa rutozi, akanahapfuka neza ku buryo umwenge usibama. Tuba tugira ngo urwo rutozi rudapfa, tuba turukeneye kugira ngo rubeho. Utu tunyorogoto rero duhita dutangira kwibera mu mubiri y'urwo rutozi. Mwibuke tuba turi mu rugendo rugana mu nda y'intama. Twese turabizi ko intama zitarya intozi. Ahangaha rero haba hari ihurizo rikomeye ry'uburyo utu tunyorogoto tuzava mu nda y'urutozi tukagera mu nda y'intama. Icyambere, intama zikunda kujya kurisha bwakeye kandi zirisha ibyatsi byo hejuru mu gihe intozi ziba ziri hasi mu byatsi ahagana ku butaka. Iki iminyorogoto ikora iri mu nda y'urutozi ni ukwigabanyamo amatsinda imbere muri rwa rutozi. Ibi ikunda kubikora mu masaha y'ijoro. Hari akanyorogoto kamwe cyangwa se akaduve kamwe kabanza kuzamuka kakajya mu mutwe mu bwonko bw'urutozi. Iyindi yose isigaye ikigabanya mu bindi bice by'umubiri w'urutozi nko mu gituza no mu maguru. Wa munyorogoto wagiye mu bwonko uba witanzeho igitambo kugira ngo bagenzi bawo bashobore kugera mu gihugu cy'isezerano, ariho mu mwijima w'intama. Uyu wagiye mu bwonko iyo ukihagera uhita uvubura amatembabuzi atuma uru rutozi rumera nk'urutaye umutwe. Rumera nk'urutaye umutwe kubera ko ruhita rutangira kugendera ku mabwiriza y'iyo minyorogoto irurimo. Ayo matembabuzi aruvubuwe mu bwonko arutegeka kuva mu kiguri cy'izindi ntozi rwagati mu ijoro, rukagenda rumeze nk'ururimo kurota. Mu gihe ubundi intozi zigendera hasi ku butaka mu byatsi, urunguru rwo kubera amatembabuzi rwavubuwe mu bwonko na wa munyorogoto ruragenda rukajya ku cyatsi hejuru mu bushorishori bwacyo.
rurahaguma ntiruhave, bwacya intama ntizize kurisha rugasubira mu zindi ntozi, nanone ijoro ryagera rukaza kongera gusohoka muri ngenzi zarwo rukajya kwishinga ku cyatsi hejuru, imvura yagwa izuba ryava hakonja hashyuha, rurahaguma ruhitamo kujya ku byatsi bisanzwe biryohera intama. Rubikora kugeza igihe byanze bikunze intama izaza ikaruhekenya mu byatsi ikabitapfuna nyine ikabimira, maze twa tunyorogoto tukaba tugeze mu nda y'intama aho twororokera, natwo tukazahatera amagi azatangira urugendo nk'uru nguru. Nanone ni urugendo rurerure kuva mu nda y'intama utwo tunyorogoto tukiri amagi tukagera ku isi tukituraga tukavamo utunyorogoto, utunyorogoto tujya mu kinyamunjongorerwa tukavamo twerekeza mu nda y'urutozi tukahava tujya mu byatsi bizaribwa n'intama. Nanone utu tunyorogoto nitwo bita duve manipulateur. Iyi myitwarire y'iyi minyorogoto n'uburyo ibasha kugenzura imibereho y'utundi dusimba nk'intozi yatumye abashakashatsi bavumbuye ibi ngibi ari bo Thomas Frederick na Liberzate Frederick bibaza ibibazo byinshi kuri iyi minyorogoto n'utundi dusimba cyangwa se udukoko tubaho ari uko turi mu mibiri cyangwa se ku mibiri y'ibindi binyabuzima. Hano bibajije ibibazo nka ni ubuhe bushobozi iyi minyorogoto ifite bwo kujya mu bwonko bw'urutozi ikarutegeka gukora ibyo ishaka binatandukanye n'uko urwo rutozi rusanzwe rubaho. Muri ya minyorogoto ibiri mu rutozi mwibuke ko umwe muri yo uba wagiye ukajya mu bwonko y'urwo rutozi ukarusunikira gukora ibyo iyi minyorogoto ishaka. Iyo uru rutozi rukimara kuribwa n'intama, wa munyorogoto warugiye mu mutwe nawe uhita upfa. Niyo mpamvu navugaga ko witangaho igitambo, wemera gupfa kugira ngo indi minyorogoto migenzi yawo isigaye yose igere mu mwijima w'intama. Muri uru rugendo umunyorogoto umwe ushobora kuwubona ukiri igi uri mu nda y'intama, ejo ukawusanga ku isi wamaze kuba umunyorogoto nyine, ejo bundi ukawusanga mu nda y'ikinyamujongorerwa, ejo bundi buriya ukawusanga mu nda y'urutozi. Inyamaswa eshatu zitagira aho zihurira mu busanzwe, ariko umunyorogoto witwa duve du foie urazizenguruka ukazihuza. Hari akandi gakoko ko kugira ngo kabeho kayobya ubwenge imbeba kakayohereza kuribwa n'injangwe. Uyu munsi injangwe ni imwe mu nyamaswa zibana n'abantu kandi zikabaherekeza ziri ahantu hose ku isi. Umubano n'ubushuti bw'abantu n'injangwe bimaze nibura imyaka 9,000. Muri iki gihe yari inyamaswa yo mu ishyamba yahigaga inkegesi. Inkegesi ni turiya tunyamaswa dukegeta ibintu turimo imbeba n'utundi nkazo. Gusa korora injangwe biherekezwa n'icyago gishobora kwibasira ubuzima. Buri njangwe iba yifitemo agakoko kitwa toxoplasme. Robert Sapolsky ni umwarimu wigisha iby'ibinyabuzima muri kaminuza ya Stanford. Près de la moitié de la population mondiale. Hafi kimwe cya kabiri cy'abatuye isi bose bafite ako gakoko. Ni kamwe mu dukoko turi ahantu henshi ku isi. Toxoplasme ni kamwe mu dukoko tuba dukeneye kwinjira mu mubare munini w'ibinyabuzima kugira ngo gashobore kororoka. Kororokera mu mara y'injangwe kagasohokera mu byo yitumye. Ibyo yitumye hari ubwo biribwa n'inyamaswa y'inkegesi. Izo nkegesi zikaribwa n'injangwe maze ka gakoko kakaba gasubiye mu mara y'injangwe kakaba kujura urugendo rwabo. Toxoplasme iyo igeze mu nyamaswa iyo ari yo yose, by'umwihariko imbeba, ntabwo iguma mu mara yayo gusa, ahubwo ihita yigira mu bwonko bwayo. Iyo yagiye mu mbeba ikagera mu bwonko bwayo, ihita ihindura imyitwarire yayo. Toxoplasme iyo iri mu mutwe w'imbeba ikora ku buryo iyo mbeba itongera kugira ubwoba bw'injangwe, yikuramo ubwoba bwose bw'injangwe. Hari abashakashatsi babikoze, bashaka inkari z'urukwavu bazishyira mu kintu, bafata n'iz'injangwe bazishyira mu kindi kintu, maze bazanye imbeba ifite toxoplasme mu mutwe, imbeba yihitiramo inkari z'injangwe ikajya ishaka no kuzinywa. Imbeba isanzwe ubundi yakwihitiramo kuguma iruhande rw'inkari z'urukwavu. Nta na rimwe wakumva unyuzwe n'ikintu icyo ari cyo cyose cyaturutse ku mwanzi wawe. Nk'ayo ibingibi bidahagije, toxoplasme iyo igeze mu bwonko bw'imbeba iyitegeka kumva ishaka guhuza ibitsina n'injangwe.
imbeba ihita itakaza ubushake bwose bwo guhuza ibitsina n'izindi mbeba, ahubwo yo ikumva irishakira injangwe mu nyamaswa zose zibaho, ikumva irashaka kuba iri kumwe n'injangwe hafi aho ngaho. Imbeba yafashwe n'aka gakoko ka toxoplasme ijya kwihigira injangwe ishaka ko bihuza ibitsina. Birumvikana ibifite agakoko mu bwonko bwayo kayisunikira gukora ibingibi. Aka gakoko kayikuramo ubwoba bwose bw'umwanzi wayo ukomeye kurusha abandi, ariko ntabwo kayikuramo ubwoba bw'urumuri cyangwa se ubwoba bw'ahantu hagari hafunguye cyangwa se ubwoba bw'abantu. Iyo ibonye umuntu iriruka, ariko iyo ibonye injangwe ijya kwisanganira. Gusa iyo igize amahirwe yo guhura n'injangwe, amahirwe yayo kenshi arangirira mu kurebana nayo gusa, ntabwo igira amahirwe yo guhuza ibitsina nayo kubera ko injangwe ihita iyirya. Agakoko kakaba kageze mu njangwe. Abantu boroye injangwe nabo abenshi baba bafite mu mibiri yabo aka gakoko ka toxoplasme, ariko buri gihe ntabwo bagaragaza ibimenyetso byako. Ni ibisanzwe kubera ko buri gihe iyo uri umworozi unatangira kubana n'indwara z'amatungo woroye. Hari ubundi bwoko bw'umunyorogoto uri mu muryango bita nematomorphe. Ni iminyorogoto irimo amoko 300 ku isi yose. Uwo tugiye kuvugaho uba ari umunyorogoto muremure cyane kandi unyunyutse cyane. Ufite umubyimba upima hagati ya milimetero 0.5 na 2.5. Mu burebure ho ushobora gupima santimetero 70. Uyu wo utegeka ibihore kwiyahura mu mazi kugira ngo ubone uko ugera mu mazi uzabona aho ubyarira abana bawo. Uyu munyorogoto banawita Paragordius tricuspitadus. Reka tuwuvugeho. Nk'indi minyorogoto yose, uyu nawo uba munsi y'ibiti cyangwa se ahandi hantu hakonje. Ubu bwoko bw'umunyorogoto iyo umaze gukura uba ugomba kubyara abana kandi benshi, kandi abana bawo baba bagomba kuvukira mu mazi, ni ukuvuga mu bishanga cyangwa se ahandi hantu hahora haretse amazi. Aha rero niho iyi minyorogoto ihurira ikabyarana. Iyo umunyorogoto uri ahantu mu gisambu cyangwa se mu ishyamba, kugira ngo uzagere mu gishanga cyangwa se mu mazi, witambika igihore kikawurya. Igihore ni twa dusimba tuguruka tukanataruka tumeze nk'isenene. Iyo igihore kiwuriye ukagera mu nda yacyo, uyu munyorogoto ni uhita utangira kugenzura imyitwarire yacyo n'imibereho yacyo yose, ukagitegeka ibyo ushaka byose, ukagitegeka aho ushaka kujya n'ibindi byose ushaka. Igihore ntabwo kiba mu mazi ndetse nta nubwo kizi koga, nyamara iyo kimaze kurya uyu munyorogoto wa Paragordius tricuspitadus, gihita kiboneza kikayoboka inzira yerekeza mu mazi mu gishanga, kikayirohamo, ubundi kigatangira kurwana no gushaka kurokoka. Ako kanya kikimara kwiyahura mu mazi, wa munyorogoto wari ukiri mu nda uhita usohokamo ukigira mu mazi. Kenshi iki gihore cyo gihita gipfa mu gihe umunyorogoto uhita utangira kororoka. Biramutse bibayeho ko cya gihore kimira wa munyorogoto, noneho ako kanya nyuma yo kumira ikindi gisimba kigahita kimira cya gihore, uyu munyorogoto kenshi uba ufite ubushobozi bwo gusohoka mu kanwa k'icyo gisimba kimiza igihore. Ibi ni nako bigenda iyo cya gihore kiroshye mu mazi, ako kanya kigahita kiribwa n'ifi. Kenshi uyu munyorogoto ntabwo uringira kugera mu nda y'ifi, uhita usohoka ukigira mu mazi. Ntabwo inyamaswa arizo zonyine zifite ubushobozi bwo gusunikira izindi gukora ibyo zidasanzwe zikora zigamije gufasha kororoka izo zimaze kumira. Hari ubwoko bw'ibihumyo byororoka gusa ari uko byanyuze mu nda y'urutozi. Biri mu muryango w'ibihumyo byitwa Entomophora muscae. Intozi zirya mwene ibi bihumyo, byazigera mu nda bikazisunikira kurekeraho kugendera ku butaka nk'uko bisanzwe, ahubwo zigatangira kugendera hejuru y'ibyatsi. Izi ntozi iyo zigeze hejuru y'ibyatsi cyangwa se ku mababi y'ibiti, zihita zipfa ako kanya, kandi zikimara gupfa zihita zuma. Mu mubiri w'uru rutozi rumaze gupfa niho cya gihumyo gihita gitangira kororokera, kikanahabyarira utwana twinshi.
iyo umuyaga uhushye rwa rutozi rwapfuye rukuma ruhita rurekura twa twana tw'ibihumyo tugatwarwa n'umuyaga tugakwira hose, tuba ari twinshi cyane kurusha utw'urutozi rwamize. Aha niho ubuzima bwiza bw'ibyo bihumyo buba butangiriye, mu gihe ubuzima bw'urutozi buba burangiye. Habaho utundi dusimba tuzi kugenzura imyitwarire n'imibereho y'izindi nyamaswa tutiriwe tuzijyamo. Utu dusimba turimo n'ikinyamujongorerwa. Ikinyamujongorerwa kiri mu muryango w'inyamaswa zitwa Lecochloridium paradoxum. Ni twa dusimba tuba dufite ibikono tugendana ku mugongo ku buryo tubyinjiramo buri gihe iyo bibaye ngombwa. Ikinyamujongorerwa gikunda kwibera ahantu hakonje, cyane cyane hari urubobi. Niyo mpamvu gikunda kuba mu gishanga. Hari bimwe mu binyamujongorerwa bikunda urumuri cyane. Uzabibona mu biti ahantu hafunguye hitegeye neza urumuri. Uzafata ikinyamujongorerwa ukitegereze ucyegereye, uzakibonaho uduhembe tubiri. Ni uduhembe tworoshye cyane kandi tubonerana, tumeze nk'udusashe turimo amazi ku buryo ujombyeho nk'ihwa twaturika. Muri turiya duhembe tubiri haba harimo utuntu tumeze nk'uduhu dufite ibara ry'icyatsi. Ni uduhu natwo witegereza ukabona tumeze nk'utunyorogoto cyangwa se utuyoka. Nibyo turiya ni utuyoka. Utu tuyoka rero inyoni zidukunda kubi. Buriya inyoni zihigisha uruhindu ibinyamujongorerwa aho biri hose kubera ko zizi neza ko byifitemo utwo tunyorogoto cyangwa se utuyoka tuziryohera kubi. Iyo inyoni iri ikinyamujongorerwa ikaryamo n'utwo tuyoka, iyo tuyigeze mu nda duhita duteramo amagi ako kanya. Inyoni yituma ayo magi yagera hanze ibinyamujongorerwa bikayarya, urugendo rukaba rwongeye gutangira. Zimwe mu nyoni zikunze kuba hafi y'amazi magari nk'ibiyaga n'inyanja zirimo izitwa muwete, zitungwa n'udusimba tuba mu mazi no ku nkengero zayo. Izi muwete zo zikunda kuroba udusimba twitwa gamare. Ubundi ubusanzwe gamare ziba mu mazi hasi ku mucanga zitahava. Gamare zimeze nk'utwitwa crevette abantu banarya. Mu busanzwe nk'uko nari mbivuze ziba hasi ku mazi ahagana ku mucanga, ntago zikunda kuzamuka. Gusa hari izindi gamare zo zijya zizamuka zikajya hejuru ku mazi. Izi ngizi rero nizo byorohera inyoni guhiga. Izi zizamuka zikajya hejuru y'amazi aho byorohera inyoni kuzibona, zibikora zibishaka zigamije ko inyoni zizirya nyine. Kubera inyamaswa ishobora guhitamo kwiyahura ikishyira mu biganza by'uyica. Abashakashatsi bize kuri aya moko ya gamare bose bemeje ko izi ngizi zikunda kuba ku ndiba y'amazi ku mucanga, nta kibazo na kimwe ziba zifite mu mibiri yazo, mu gihe hari izindi buri gihe iyo zumvise urusaku hejuru y'amazi zihita zizamuka hejuru kugira ngo zirebe niba ari inyoni izirye. Ibi ni nako bigenda iyo zibonye urumuri. Ibi bigaragaza ko mu nda y'izi gamare haba harimo utundi dusimba cyangwa se utundi dukoko tuzitegeka kwitwara gutya. Mu nda no mu mitwe y'izi gamare haba harinjiyemo utuyoka twitwa Microphilus papilorobistis. Izi nzoka kugira ngo zororoke ziba zigomba kuba ku butaka. Igihe ziri mu mazi rero, kugira ngo zizagere ku butaka bizisaba kwinjira mu mubiri wa gamare, zigategeka gamare kwishora mu kanwa k'inyoni. Inyoni zikarya gamare, ubwo Microphilus papilorobistis ikabigeze mu nyamaswa yo ku butaka, ubundi ikazashaka uko isohoka mu nda y'inyoni. Ku mugabane wa Amerika hakunze kuba udusimba twitwa Meloe franciscanus. Ni udusimba tumeze nk'amajeri, dukunda kuba mu butayu. Utuguru tw'utu dukoko tuba turiho tumeze nk'utuno dutatu. Ni udusimba dutunzwe na bimwe mu bigize indabo, natwo
duhova nk'inzuki, ariko ntabwo duhova mu ndabo, ahubwo duhova ku nzuki zivuye guhova ku ndabo. Ni nk'uko wajya guhaha, abaturanyi bakaza guhahira iwawe bahaha ibyo uvanye ku isoko. Biratangaje uburyo kano gasimba katajya guhova ku ndabo, ahubwo kagakoresha amayeri menshi ashoboka kugira ngo kagere mu muzinga w'inzuki, kagiye kuzishakaho ibyo zavuye guhova ku ndabo, kandi indabo kazisize ahantu hariho hose. Nk'utundi dusimba twose two muri uriya muryango, abana batwo bavuka bameze nk'ibishorobwa, nka kwa kundi abana b'inzuki baba bameze, babita larve. Iyo abana batwo bakivuka, bose barazamuka bakajya ku mababi y'ibiti. Tuba ari twinshi tukirunda ku kibabi kimwe, ukabona dusa nk'utwakoze ikiguri. Inzuki z'ingabo zije guhova ku rurabo ruri ku giti kiriho izo larve cyangwa se utwo twana twa ka gasimba, izo nzuki zikururwa n'abo bana b'ako gasimba. Utu twana tw'utu dusimba tuba turi aho ngaho ku kibabi cy'igiti, iyo tubonye inzuki z'ingabo zije hafi aho ngaho, twohereza imisemburo ihumura nk'iyoherezwa n'inzuki z'ingore. Ibi bituma izo nzuki z'ingabo zihita ziza ziruka nka zisanga utwo twana twa Meloe franciscanus. Iyo uruyuki rw'urugabo rwegereye cya kirundo cy'utwo dusimba twose uko twakabaye, duhita tuza tukarwirundaho. Iyo turuvuyeho ruhita rutaha mu muzinga, ariko rugatahana tumwe muri utwo dusimba rujyana mu muzinga. Aha niho noneho rero utu dusimba tuba duhinduye ubuzima, kubera ko tuba tugiye kuba mu muzinga, aho tuzajya turya ubuki ndetse n'ibyahovwe n'inzuki, kubera ko aribyo dukunda. Utu dusimba dukurira hano mu muzinga w'inzuki, twatangira guhinduka Meloe franciscanus nkuru zimeze nk'amajeri, tukavamo tugasubira hanze aho tubyarira abana bazongera gutangira urugendo nkuru nkuru. Dusoreje iki gice muri iki kiganiro, reka noneho dukomeze ku ngingo y'ubuzima, ariko mu gice gitegurwa na Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Wari uzi ko hafi 1/2 cy'imfu z'abana bari munsi y'imyaka 5 ziterwa n'imirire mibi? Muri ibi bihugu byacu byo munsi y'ubutayu bwa Sahara, iyo umwana avutse aba afite ibyago byo gupfa atarageza ku myaka 5 y'amavuko inshuro 15 kurusha umwana uvukiye mu bihugu by'amikoro ateye imbere. Umwana uvukiye ahantu hatari amikoro n'uburyo bw'imibereho bwiza, ibyago bye byo gupfa biba biri mu minsi 28 ya mbere akigera ku isi. Kubyara neza kandi ubyariye kwa muganga no kwita ku ruhinja nyuma y'uko ruvutse ni bumwe mu buryo bwiza bwo kurinda umwana mwene izo mfu. Mu mwaka wa 2016 abana 2,600,000 mu isi yose bapfuye mu mezi ya mbere bakivuka. Buri munsi abana bavutse vuba bagera ku 7,000 barapfa. Aba ni 46% by'imfu z'abana bose bapfa batarageza ku myaka 5 y'amavuko. Imwe mu mpamvu z'ingenzi zica aba bana ni imirire mibi. Dore uburyo bwo kurwanya izi mfu. Mbere na mbere umwana akivuka, ako kanya aba akwiye guhita ashyirwa ku ibere agatangira konswa, kandi bigakomeza uko kugeza agize amezi 6 yonka gusa nta kindi avangiwe. Impamvu nuko muri iki gihe umwana aba yitegura gutangira guhabwa imfashabere ku mezi 6. Aba agomba guhabwa imfashabere kubera ko yagize amezi 6 umubiri we uba ugeze ku rwego rw'imikurire amashereka yonyine abatamukuza. Ikindi nuko kuri ayo mezi igifu cye kiba gitangiye kumenya kugogora. Iba ariko ntabwo bikuraho ko umwana akomeza konswa. Aba akwiye gukomeza konka kugera nibura agize imyaka 2, keretse iyo nyina afite ikibazo cy'ubuzima gituma mucutsa mbere y'iki gihe. Uko umwana agenda akura, aba akwiye kurushaho kugenda ahindurirwa imfashabere hakurikijwe umumaro wa buri byo kurya: ibitera imbaraga, ibyubaka umubiri, ibirinda indwara. Usibye isuku ibikwiye kuranga ibi byo kurya bigenerwa abana, biba binagomba kuba byoroshye ku buryo bitagora umubiri w'umwana kubigogora. Dore urugero rw'ibyo kurya biba bikwiye gutegurirwa umwana utarageza ku myaka 5 y'amavuko. Ushobora kumugaburira ibyo kurya bimurinda indwara birimo nk'imbuto n'imboga zihiye cyangwa se zidahiye, ugashyiramo umunyu, ukamuha ibimwubakira umubiri bikungahaye kuri calcium, birimo ibikomoka ku mata bimukomereza amagufa n'amenyo, ukongeraho ibiryo nk'umuceri, amagi, inyama, amafi n'amata. Warangiza ukongeraho ibimutera imbaraga birimo ibinyamavuta nk'ibintu byose birimo ibinure ariko ku kigero kitari kinini. Warangiza ukamuha n'ibinyamasukari, ariko bikaba byiza umuhaye isukari itari yo mu ruganda, ahubwo ikaba isukari nk'iyo mu mbuto, cyangwa se ukamuha ubuki. Ariko muri ibi biribwa hari bitagomba guhabwa umwana utaruzuza umwaka umwe nk'ubuki. Kugira ngo umuntu abeho neza, cyane cyane iyo akiri muto, indyo ye ibikwiye guhindurwa.
ntahora ahabwa indyo imwe. Ubu ni ubutumwa bwa minisiteri y'ubuzima inyuza mu kigo cyayo gishinzwe ubuzima RBC ku bufatanye na gahunda y'igihugu mbonezamikurire y'abana bato NECDP. Ni naho dusoreje ikiganiro wari uzi ko cyo kuri uyu munsi. Ikiganiro tubashimira kuba mwakurikiye. Nitwa Ismael Mwanafunzi, ndabashimiye.